Ya reka tugeze muri wa mwanya mwiza w'amateraniro yacu muri studio za Tujazwe Injiri TV. Reka dutangire dusenga. Murabona kuko tumwe n'abatumirwa batandukanye tugiye kubana nabo muri uyu mwanya. Rero muri byose no kwiragiza Imana kugira ngo ibashe kudushoboza. Reka dusengane twese kugira ngo ubwiza bw'Imana bubashe kubana natwe. Uhoraho Mana ya Isiraheli, ugira neza ibihe byose. Muri uyu mwanya dutangije amateraniro yacu, turakwiragije kugira ngo uzubane natwe. Gahunda zose zikorerwa aha hantu zibe ziyobowe nawe. Umwanya wo kuramya no guhimbaza ubane natwe. Turasabira buri wese duteranye ukurikiranye n'amateraniro kugira ngo agirwe neza nawe. Ijambo rivugirwa aha hantu, indirimbo ziririmbirwa aha hantu, ibikorerwa aha hantu byose bigire agaciro kuri buri wese ubasha kubikurikirana. Abarwayi babashe gukira, abaremerewe baruhugwe nawe, abafite ibibazo bitandukanye babera ibisubizo. Biseye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turabiyegereje bene data, Imana ya Isiraheli bagire neza. Turi kumwe n'abatumirwa bacu, turabishimiye kubana namwe aha muri studio za Tujazwe Injiri. Reka mbasabe batubwire amazina yabo, tumenye abari bo, hanyuma kugira ngo dukomeze. Yes. Yesu ashimwe. Amen. Nje nitwa Brenda Wanjiru Amboso, Abanyamurenge bakunda kunyita Nyamwiza. Ndishimiye kubana namwe, Imana ibahe umugisha. Yes. Ya, murabona akazi mpaye nkora, ndumugabo ndubatse, abana babiri, ndakijijwe. Ya, yitwa Abanyamurenge bamwita ngo Nyamwiza. Bamwita Nyamwiza. Nyamwiza, uravuze ngo Abanyamurenge bakwita Nyamwiza. Ariko se wewe utaraba Nyamwiza kuva kera kose warinde? Njyewe Munyakenya. Nditwa Brenda Wanjiru. Ndumuruya ngaba mwishwa w'Abakikuyu. Numunyakenya, numuruya akaba mwishwa w'Abakikuyu. Ariko murumva kuko ni ibidasanzwe, ni ibyishimo bikomeye cyane kumva umugi kuyu mwishwa w'Abakikuyu muruya abasha kuvuga Ikinyamurenge neza bimeze gutya. Ibi wabikuye hehe? Abashite banje twigana banyagije kuririmba Ikinyamurenge. Narababonye baririmba muri CU y'ishuri, ngabakunda kandi ngabegera, ngababwira ese bakwina mukamfasha nanjye ngamenya kuririmba n'Ikinyamurenge. Yes. Inshuti ze z'Abanyamurenge biganye nibo bamwigishije Ikinyamurenge. Rero numva ufite impano ikomeye cyane. Bene data, muraje kuva impano iri muri uyu mwana w'umukobwa. Muramureba, murabona ukuntu yambaye. Araberewe bikomeye rwose. Tumukubitiye amashi menshi rwose. Iyo mwabonye umuntu arabakunze agakunda n'umuco wanyu, mugomba kumwishimira. Aha afite impano ikomeye. Ni ukubera iki? Icyo kubaza cya mbere, ni iki wahisemwo? Kubera iki wahisemwo kwiga Ikinyamurenge no kuririmba indirimbo z'Ibinyamurenge? Urumva iyo tuvuga Ibinyamurenge, Abarundi barabyumva, Abanyarwanda baracyumva, indirimbo zinshi zitandukanye muri ubwo buryo. Iyo ni ukubera iki wiyumvisemo kugomba gufata uwo muco hanyuma ukarema n'izo ndirimbo zabo? Wabiterewe n'iki? Tubwire bari aba. First, I did love the way they sing. The Banyamurenge, indirimbo zabo zikanezeza umutima cyane kandi ngabikunda. Nanjye niyo mpamvu shaka kumenya kwivuga, ariko si cyose ndi kugerageza gutya. Kandi
kandi abanyamurenge baranshimishije cyane indirimbo zawe njye ndazikunda cyane sinzi nzabiguga gute ariko ndabikunda cyane. Yes, mu banyamurenge baramushimisha cyane. Ni yihe ndirimbo wakunze wumva iguhatiriye cyane kugira ngo ubashe gukurikirana bino bintu by'ikinyamurenge? Ni yihe ndirimbo, ni yihe ya mbere wumvise wumvira kunyuze uravuga nti wumva rwose ugomba kwiga ikinyamurenge n'indirimbo zabo ukazikomeza? Wayibuka? Hari indirimbo Queen yanyigishije Yes, y'ikinyamurenge gutangira, niyo mpamvu iba nkubiturimbira twumve gatoya gatoya. Yes, mana warandandoye uramenya uzi imicerere y'imihagurukire yanjye, ijambo rituraba mu kanwa kanjye uba wamaze wowe kurimenya. yes, yeah. Ni byiza mu by'ukuri kose, ibi bintu birashimishije cyane. Aha, nuwuhe muhanzi mu bahanzi b'abanyamurenge wumva ukunda cyane n'indirimbo ze n'ibihangano bye, kugira ngo ukomeze kurushirizaho gukunda indirimbo z'abanyamurenge n'ibindi bimeze nk'ibyo ngibyo? Nta benshi, vuga nk'umwe cyangwa babiri. nkunda Diane wo muri Healing. Aha, hariho Jessica. yes, Israel ndiho, yes, na Daniela na James ndabakunda cyane. ya sawa. Agiye kuturirimbira mu ndirimbo zimwe z'abakunze be akunda. Rero akindi nakubaza kimwe, hari indirimbo zawe waba ufite zawe wanditse zawe? Ya, zirahari. Sawa, araza kutugezaho indirimbo ziwe tujya kuganira mu mwanya wo gusoza, ariko reka tubaye tumuha umwanya abanze atukomereze ku ndirimbo ze z'ibihimbano by'umwuka yateguye. Kazema. Unastahili sifa na utukufu Bwana, ukwiriye icyubahiro Mana, nicyo ituma nanjye ndagushimira cyane.
maze ngo witiranye icyo wanyemye mu buzima bwanjye. Nanjye icyo nzakora nzaza muri bendera mvuga icyo mwami icyo nzakora nzaza muri bendera mvuga icyo mwami wankoreye. Nanjye icyo nzakora nzaza muri bendera mvuga icyo mwami ukadanganya mfalme wa amani. Ninakutukuza kwa maana Bwana unadhihirika kwa maisha ya wanadamu. Mfalme wa ajabu unastahili sifa na maabudu. Yes. Umenyeneza kwisi nachitanga kirengeje umuntu nyimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Umenyeneza kwisi nachitanga kirengeje umuntu nyimbabazi wangiriye nzaturi wawe iteka ryose. Menye neza kwisi nachitanga kirengeje umuntu nyimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Menye neza kwisi nachitanga kirengeje umuntu nyimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Neza kwisi nachitanga kirengeje umuntu nyimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Menye neza kwisi nachitanga kirengeje umuntu nyimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Menye neza kwisi nachitanga kirengeje
Amen. Uno nimbabazi wagiriye zaturi wawe iteka ryose menye neza kwisi nacitanga kirengeje umuntu nimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose menye neza kwisi ndacitanga kirengeje umuntu nimbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose zaturi wawe Amen. iteka ryose zaturi wawe iteka ryose zaturi wawe iteka ryose zaturi wawe iteka ryose. Amen, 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 amen. Muzi ukuri n'ibyishimo bikomeye cyane bimeze neza ya umwana w'umunyakenya ugeze mu rwego rumeze gutyo, n'ibyishimo bikomeye. Rero reka nongere kubaza ikindi kintu kimwe. Wavuze ko ufite indirimbo zawe ari akantu gatoya ushobora kuduha kuririmba gatoya ku ndirimbo yawe, arako washobora gatoya wibuka cyangwa ni Igiswahili? Igiswahili nta kibazo, indirimbo yawe yari yose. Nina haja nawe kanami na maonjo hayaumi. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure ulimbani. Yes. Yesu nina haja nawe kanami na maonjo hayaumi. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure ulimbani. Yes, yes. Iyi ni indirimbo ye. Afite indirimbo ze, ariko ni iyihe ndirimbo wifuza gukora indirimbo mu ruhe rurimi? Mu Kinyamurenge. Ngo yifuza gukora indirimbo mu rurimi rw'Ikinyamurenge. Yifuza gukora indirimbo mu rurimi rw'Ikinyamurenge. Aha, ni iki kibura kugira ngo ubashe gushyira indirimbo zawe ku mugaragaro? Harabura iki ko twumva ufite impano ikomeye kandi yagera ahantu hakomeye, haba mu rurimi rw'Ikinyamurenge no mu Giswahili n'ibyongereza urabizi? Aha, ni iki kibura kugira ngo indirimbo zawe zijye ku mugaragaro? Cyambere nabuze ifaranga. Nabuze ifaranga zo gukora indirimbo, zo gusohora indirimbo kandi gukora ni video nazibuze. Yes. Ariko Imana irahari, turazibona. Ifaranga uzibonye wahita ukora indirimbo. Yego. Ubu nyine ubonye ifaranga wahita ukora indirimbo ubu nyine. Yego. Yeah. Yes. No hanyuma yo gukora indirimbo, uzoba ukoze indirimbo bajyana ifaranga urazibonye, uvuze ko kibazo ari ifaranga utarabona, hanyuma ugiye ifaranga ukoze indirimbo.
purpose yawe nyamukuru ni iyihe? purpose yanje Yes. mfite ibintu byinshi ariko kimwe, it's to get to transform people's life through my ministry. If I get to minister to people's heart, nikapata kuhudumia mtu akapata kuponya, hiyo ndio purpose yenye ninayo maishani. Yes. Wifuza gukora ibintu bikagira icyo bikora ihindura ku bantu, ubuzima bw'abantu. Iyo niyo purpose yawe. Aha, ni byiza cyane mu zukuri. Rero wavuze kuko ukunda Israel Mbonyi. Arakarimbo turirimbira ka Israel Mbonyi. Nawe arimo aradukurikirana. Abashe kumva uburyo wamukunze nako karirimbo ke wumva mu ndirimbo ziwe yagukoze ku mutima. Nacho. Sawa. Babwire mubwire umucuranzi agushyiremo hanyuma uririmba. Yes. Yes. Ndabona n'umucuranzi nawe gose yatangaye. Amazing. Ni byiza cyane. Wavuze gukunda Jessica cyane. Ukunda Jessica urambabarira abahanzi bagiye uvuga gose uragenda ushoreraho akantu gato kuri bo. Kora kuri Jessica nawe twumve. Ntimwibagirwe kuko uyu mwana w'umukobwa uri muririmba ari umukobwa w'umunyakenya umwishwa w'Abagikuyi akaba umuruya. Icyo kintu ntimukibagirwe mu bime. Uyu ni umwana w'umuruya ari kuririmba mu by'ukuri kose ni ibyishimo bikomeye. Ibyishimo bikomeye cyane. Aha, Jessica hari. Yes. Shimwa himbazwa amamara ni wowe wagusukwiriye. Shimwa
himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Amen. Shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa kandi himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa shimwa we shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Oh shimwa shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa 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 himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa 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 himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Yes. Aha. Rero tujya kugana ku musozo. Duhimana icubahiro mu by'ukuri. Hallelujah. Amen, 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 amen. Aracyakomeje kuturimbira izindi ndimo zibiri ziri ku mutima we. Izi nizo twagunye kumuregera tumubwira ngo aririmba gutya ariko yateguye. Aradutegura izindi ndimo nk'ebyiri ze izumva ziri ku mutima wiwe muri njyana yumva yindi yifuza. Ariko mureke mbabwire kino kintu. Uyu mwana w'umukobwa yavuze kuko yifuza gushyira indirimbo ze umugaragaro. Hari icyo wakora kugira ngo uyu mwana abashe gushyira ibihangano bye ku mugaragaro. Kandi yifuje gushyira indirimbo ya mbere mu rurimi rw'ikinyamurenge. Amen. N'ibyishimo byinshi cyane. Aha, uzifuza kugira icyo yatwerera kugira ngo uyu mwana w'umukobwa ufite impano ye ibashe kujya ku mugaragaro, nimero iri hasi, uraza kuyisanga aho hasi. Ushaka kubona uyu mwana watunyuraho, hanyuma ejo n'ejo bundi twongera twamugarura turi kumwe nawe kugira ngo abashe gushyira indirimbo ze z'ibihangano bye z'umwuka ku mugaragaro. Rero komeza uduhimbare indirimbo, hanyuma tujyana ku musozo. Wagira icyo kwera ku musozo, ugiye kuririmba, hanyuma tujyana ku musozo w'amateraniro yacu. Gira icyo ubwira abantu bagukurikiranye, hanyuma uje gukomeza n'indirimbo nk'ebyiri ziri ku mutima wawe. Ariko nifuza ko turimo n'akandi karimbo gatoya k'igikuyu cyangwa igikuyu cyangwa ikiruya. Yes. Uragafite? Aha, araturi. Reka ahubwo abanza kubita karimbo gatoya k'ikiruya. Yes, hanyuma aje Yes. Banza ubwira abantu badukurikiye muri Ikinyamurenge, ubabwira abantu badukurikiye ijambo rimwe wababwira. Yeah. Ambia watu ambao wanatufuatilia hapo kwa ibada zetu kitu moja au mbili hivyo kwa Kinyamurenge. Yes, yes. Yesu ashimwe kandi. Amen. Ashimwe. Ngenda mushimira kuko yandinze kandi I don't know how to say this, but I got saved, and through him I got to be in his presence, and through him I got to see what he can do in people's lives. So don't lose hope mwenye uko nyumbani, usikose imani kwa Mungu. Ukipoteza imani hakuna kitu utaona katika maisha, lakini wakati unapokuwa na imani katika maisha yako, you get to experience this kind of love that you cannot even describe. Imani irabakunda. Yes. Yes. Aha, agiye kuturirimba karimbo kamwe kiki iruya. Hanyuma aturirimba indirimbo ebyiri z'ikinyamurenge. Hanyuma tugana ku musozo. Yesu urakoze cyane ma. Ikiruya. Twatidagira mu
modenya tutarete iryosharisha waine tokaria gaderi togadie togakoma gaida tutigire twatidagera modenya tutarete iryosharisha waine tokaria gaderi togadie togakoma gaida tutigire twatidagera modenya tutarete iryosharisha waine tokaria gaderi togadie togakoma gaida tutigire tokaria gaderi togadie togakoma gaida tutigire. Yeah. Amen. Sasa, what is the meaning? It means tulikuwa tunashinda asubuhi mchana, hatujala, hatujaona cha kufanya, lakini Mungu hakutuacha. Tulikuwa tunakula githeri yenye imelala. Githeri abatazi githeri ni ibigori bivanze impungure n'ibishimbo. Yeah. Tunaikula lakini Mungu hakutuacha. Yes. Twabaye mu buzima bugoranye tukarya impungure ariko Imana ntiyagize gute? Yadusize. Imana ntiyadusize. Yes. Sawa, komeza izi ndirimbo zibiri zawe ziri ku mutima wawe tujya kugana ku musozo. Ico nababwira tugana ku musozo, Nyamwiza. Yitwa Nyamwiza, niko tumwita niryo zina ryiwe, ni Nyamwiza. Turi kumwe nawe. Tuzongera kandi tumutumire abumva kuko ari ngombwa hepfo muraja kubyandika, hanyuma Nyamwiza azongera garuka aha. Murakoze cyane, Imana ibamugisha. Yes. Uririmba ni indirimbo y'umwana w'intama wanesheje. Amen. Tuzaririmba ni indirimbo y'umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje. Tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama wanesheje. Tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje. Mbega ihuriro ry'abera bose bavuye mu isi banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. Mbega ihuriro ry'abera bose bavuye mu isi banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri.
tuzazamura ibendera w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje. Amen. Amen. Fata ukuboko Yesu nkomeza mwami unkomeze kw'ibihe bigenda bishize ndashoboye muri byose nkeneye fata ukuboko Yesu nkomeza mwami unkomeze kw'ibihe bigenda bishira sanze ndashoboye muri byose nkeneye dusubizemo imbaraga ni wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora dusubizemo imbaraga ni wowe dutegereza twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe Uwiteka we hembura umurimo wawe muri twe hembura twe
komeza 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 muri twe. Yes, yes, yes. Ya turashoje. Imana ibagire neza. Azongera agaruke. Dushimye Imana ejo tuba turi kumwe nawe. Urakoze cyane.